twiyeduhana amasezerano y'iminsi ndeka nkuvangira umuti nimba udategereje ako narakubwiye kubandi bavuga nakubwiye gute twumvikiye ko umva nakubwiye aho ngaho niho uzagikorera akazi kawe ka buri munsi noneho we rero genda uje mu rugo uje kuruhuka se kibi we waramemukiye iyi mugore wawe yatumye rwose iyi kampani ihomba afitemo byibuze nka 70%. Okay. 30% n'uburangare bwa Habineza. Naho njyewe rwose to na Mungu yiko kabisa. Mungu yiko. Na Mungu yiko anatuona hapa duniani. Ndaza kubyigaho ndebe. Ndaza kubikurikirana na Mungu. Mungu adaganya ki? Jene za kubyiga ndebe. Byumvikana koko ni ukuri ndagusabye mbabarira ngira imbabazi pe kuko ibintu wakoze kuko urabona wabitekerejeho neza fata umwanya ubanza uruhuke kuko urananiwe cyane ntabwo naniwe ubwo turi kunshinja ko naniwe njye nigeze nkubwira ko naniwe impamvu yari ibimenyetso biragaragara ufite ibimenyetso byinshi bigaragaza ko unaniwe mu mutwe Urena niwe banza ufata igihe uruhuke umenye impamvu uri hariya oya uko bitagenze gutyo please oya mbabarira twagwa mu gihombo gikomeye urarushye urananiwe mu mutwe banza ufata umwanya witekerezeho uruhuke none se kubona niwe nabwo ndi kubyumva sinigeze nkubwira ko naniwe sinigeze nkubwira ngo nshake ikiruhuko none se gufata mama Joana ukabigenza kuri abo bigenjeje ugo urumva ibyo biri butume ndoka mutwe cyangwa gori mu birananeza mu mutwe kurusha uramwizera ko umuvandimwe wawe yego ndamwizera none kuba yabagiye mu mwanya wawe akaba akora ibyo akoraga uko abanzuka ruhuka ikibazo kiri hehe ya ikibazo kirahari kuki ari ibintu bije bikangwaho gutyo binguye hejuru nimigize mu bintu guze nimugize mu bimbwiye guti mama Joana ari wisusa kansimbura agatejya mu mwanya wanjye mu bintu binkuyeho gusa ishize se nuko ari kuzundi cyangwa ikibazo nuko ari mu majwana ikibazo nuko mutana bimbwiye imbere nta mpamvu yo kubikubwira kuko njye bibwanjye n'igihe kibazo kibona oya ndakwinginze mbabarira pe mbabarira ubitekerezeho neza nakuri wabikemuye ntabwo ahubwo biri gutuma nduhuka ngo birimo birantera guhangayika cyane mu mutwe umva ikindi kintu nshaka kugira ngo nkubwire ndewo ntabwo mushaka mu rugo rwanjye wanyumvise ashaka yandi hantu ajya kuba tubyumvikane neza kandi ntabwo mushaka mu rugo rwanjye agenda ashaka ahandi hantu aba si byo nyamara ese ubu ntacyo nari kunkinga koko ndagukinga iki none si ibyo wowe uhise umwirukana ute kandi aka kanya uruse kubyo ko yabonye aho kuba ibyo byose ni inyungu z'umuryango wanjye sibyo zose ibyo byose ubona ibyo byose ndiho mvuga ni inyungu z'umuryango wanjye ubwawe nanjye ndetse n'umwana wanyumvise neza ikindi kandi nta n'impamvu umusore nkuriye ni gute aza kumbera mu rugo yakoze yarahembwe ikindi kandi impamvu mwirukanye akazi kanjye mwarakishe ibintu mwarabyishe nkawe ubwawe wowe ni gute dushobora guhomba amafaranga angana kuriya uhari ibintu birimo uhagarara inyungu z'urugo z'umuryango ni gute se utananiwe mu mutwe ko wigeze ko dukoranye igihe kinini wigeze ubona tugwa muri maka kinini uya ikigaragara ni uko utaruhari sibyo ariko nk'ubu waruje twagombye gushyiramo nyine ukatukareba uko twongera kuzamura inyungu ya kampani ni ikibazo aho ukiri ndahazi
kiri hehe se nuse kiri mu urananiwe urananiwe mutwe banza ufata umwanya uruhuke witekerezeho nanje ndahagarara muri cyo kiri nuse ma Jonas se umwanya wanje byo nakuraga reka bagufasha arabizi ntago mwize ibintu bimwe none se erega nuse ibyo amenyereye gukora we nibyaramenyereye none se ibyo umenyereye gukora bitadutuye mu gihombo nibihe ibyo umenyereye gukora bitadukuye byatwunguye cyangwa byadukutuye mu gihombo cyombo urumva nokutaruhari ubu ngo nakora ngo nawo hari muri gufatanya ntakabuze inyungira aboneka ariko ngiye rwose mugabane ndagira nkubwiza ukuri kwirirwa hanga mu rugo kunyiriza hanga nziko mwanya ngiye cye mu majwana n'ukuri ntago birimo kuma mahoro muri ngiye nta nubwo binungu tuma ntuza ahubwo wagombye kundeka nkasubira mu mwanya wanje none wowe ndagumye ngumye nitekereza ariko ndi no mu kazi nako gumpanga mu rugo birimo biranyica pe Yesu umunsi wa mbere ujye kwirirwa humura tuze ntabwo mbimenyereye bye ndikumva sinzi ntabwo bishoboka ntabwo bikunda rero buri hano buri hano buri hano rero mama Joana mama Joana ntabwo ari umuntu wo kwizerwa mbi bitangiye oya nibyo ibi bintu harimo akantu mama Joana ntabwo ari umuntu wo kwizerwa wimugira impuhwe ngo ubanze uruhuke ujye kubona ugaruke mu kazi kawe abagusigariyeho nkariya nk'umusimbura uzagaruka umubazo ariko wamaze gufreshinga mind ariko ntabwo ushobora kubyumva mama Joana yicara aya ntabwo ngiye gusigara ntekerezaho neza Bimeze bite ndabona imashini yacanze yagucanze ite se kandi nzi ko nta kibazo igira ndebereye dokima hano we nashaka kuyimbona ariko byanze kizantubereke fata hano ugakanda ubonako bikunze biranoroshye nibyo gusa nsa akazi kameze neza cyose nawe ndabona ukageze kure kumenyera buhuru wari umeze neza ariko ahandi shabirawe nyine mpinda ukaza mu kazi nyine akazi gashya n'ikirombo ya ni byiza ni byiza ubwo umenyereye nta kindi gikenewe akazi ko bizagenda neza ntitubanye neza se kandi ni byiza ariko izi mpinda ukaza mu kazi njyewe ndabona zineye ubwoba ubwoba gute se nshakuze umunsi umwe akazi agakura abantu bose mu kazi akashyira abakozi bashya bariya abantu ko nawe ntabaguhisha ibazi ibintu urabona biratugwa neza ushaka kuvuga ko wabagiriye ubwoba se wabatinya kutagira ubwoba nta bwenge bagira aka kanya twanyuze mu matanura y'umuriro naho ukandagiye igishirira uratatse nshaka kuvuga igishirira igikandagiye ari cy'umuntu wundi wo hanze ntaribi tubanye nabi imyaka n'imyaka ariko hari ikintu cyanshimishije buriya Paul ni umugabo naramukunze cyane ibintu yakoze yashyizemo ubwenge bwinshi kuko iyo atabikora gutya cyari kuba ikibazo gikomeye nta mpamvu nawe yo kugira ngo utinyerege se uratinye nta ntambara nturarana nawe ntusangira nawe none se ubwo baza bagatera intebe ebyiri hano iyawe hano n'iye hano ntimwari gukorana kandi akazi kagakorwa oya ntugire ikibazo ndabizi bizagenda neza kandi buriya Paul nawe ntabwo aba yicaye niwe jisho rya kampani kuruta abandi bose twe icyo tugomba gukora dukora akazi neza nihagira ikigorana mbaze ntabwo ndi bamenya sindi nyirandabizi ariko hari icyo nanjye nagufasha nk'umuntu mukuru sibyo ariko ibyaba ariyo byihorere ukora akazi kawe ntabwo nabyihorere ariko ubireke ubireke bariya none se ubwo utangiye guhangayika nyuma y'iminsi ibiri reba imbaraga washyize basi yewe yemeye tukaganira si ko kuva kiriya agenda namuhamagara ntafate nibyo ariko imbaraga washyize mu kugira ngo ibi bigerweho zipfa ubusa shyiramo n'izindi kugira ngo nyine bikomeze urinde ibyo wagezeho
nta mpamvu yo kugira ngo wicare wihebe cyangwa wumve ko hari icyo bakugira ejo nimuhurira no mu nzira uzajya uca muri bordire baravuga ngo isabune ikaraba mu maso niyo ishobora no kuryana mu maso ugomba guhangana nyine numva nyine ariko uravuga murumuna wanjye dewe uri hari De uriya nakana uriya nitoto ntuzamutinye wowe kora ibyo ukora ibindi biroroshye kamara akazi k'abandi saa akazi keza utanyirukana n'akamaze mu munsi saa saa urakoze nawe saa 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 atuye he arabimpa neza ni amakuru arabimpa neza uramwizeye sawa ubwo ndaza kuza kukuvugisha mubiri ubyumve ko kuguma mu rugo neza byananiye simbimenyereye none nari njanga nuko ndi kugira ngo nkinginge umbabarire unsubize mu kazi kanjye uriya mwanya mama John arimo rwose mbabarira ni mama John ushaka no kumuha akazi umushakira undi mwanya ariko unsubize mu mwanya wanjye nukuri mbitekerejeho numva rwose ntabwo ntuje byananiye mbabarira ndakwinginze mbabarira mbabarira nsubize mu mwanya wanjye uzi n'ibyemewe uravuga ngo urambiwe mu rugo uramaze igihe kingana iki iminsi ingahe wamaze ntabwo bisanzwe ngo mama iminsi myinshi nyine kuko ntabimenyereye ni ukuri byantunze byangoye pe rwose mbabarira niba no kuruhuka naruhutse ndumva nta kibazo akazi ndi bugakore neza ariko ndakwinginze nsubire mu mwanya wanjye ibyo byo ntabwo bishoboka aho uya we kubera iki se bidashoboka ahubwo ndagushakira ikindi kintu ukora ndagushaka ikindi kintu ukora naho ibyo kugaruka muri kampani ibyo ntabwo bishoboka akuse ni ukubera iki wambabariye wambwiye ngo ni uku nduhuke nzagaruka mu kazi none ngo ujye kunshaka ikindi kintu nkora yesi shaka ikindi kintu ukora ibyo kugaruka muri kampani bireke kuko ntabwo ari impano yawe mwarangije ibintu mwarabyishe kazi karapfuye uwari ubirebera rero ndagufasha gushaka ikindi kintu ugomba gukora ariko kugaruka hano ntabwo bishoboka kandi ugomba kubyumva ko ibyo ndimo ari inyungu z'umuryango ni ukuvuga ngo ntabwo uzongera kuba muri kampani uyu ntabwo bishoboka ntabwo uzahangara kuyakuya ni ukubibabarira pe basi ugumye ubitekerezeho neza ubu nanjye gusaba imbabazi pe ngo ubyumva ugumye ubitekerezeho neza sinzi iki cyo nzajyamo ngo nshobore kugikora kuko narimenyereye gukora ahangaha muri kampani sinzi reka tubireke ariko ugumye ubitekerezeho utihise wandike ibaruwa usaba akazi ahandi hantu nanjye ndabigufasha reka wenda hari wenda nujya gukora ahandi kubera ko uzaba uzi ko ufite umuntu ugukontorora ugukurikirana wenda uzakora neza birashoboka ariko ubundi wakora neza sinzi ikintu cyaguhinduye
Nibyo mvuga nzisubiraho. Sinzi ka tubireke ubitekerezeho gusa n'ukuri ubyo uvuga kuguma mu rugo byandambiye pe. Usimbishoboye. Hano. Ahubwo se ngaho wasibye ngibyo reka tubiretse urabona ubitekerezeho neza. None waretse basi musaza wanjye nakagakagaruka mu kazi. Twese twe kubera abashomeri icyarimwe. Ireka kuba hano muri kano kazi nta kintu bimariye nge. Njye si bimariye nge. Akazi kanjye mwarakishe. Nta nyungu mbibonamo. Kuba twarakishe wenda twakishe kuko utari uhari ariko tubabare. None se ubwo ndamushomeye na musaza wanjye w'umushomeri koko. Basi njye ubu ndetse nyine ariko byibuze wenda we umugarure mu kazi. Ibyo ntabwo bishoboka ibyo ngibyo. Ntabwo bishoboka kuko kuhaguma kwe cyangwa se kuhaguma nawe nta kintu bimariye iyi business. Nta kintu bimaze. Ibintu birapfa. Birapfa namuhaye. Uzimvukira ubu turabaho dute kuko twese turi abashomeri. Wabuze ubuze icyo urya, wabuze icyo unywa, wabuze icyo wambara, hari ukwishyuza inzu. Nawe ni umusore afite amaboko n'amaguru afite ubwenge ajya n'ibyo gushaka ikintu kinakora hano ntabwo ari aho wakora honyine hahagaze se kandi ko aricyo mwari mushaka mwararangaye kugira ngo wahagarare iyo wahagarara sibyo ari kugenda bite nanjye gushaka akazi ahandi kandi kuri ibyo rwose tubyumvikaneho neza gutyo ahubwo genda ujya mu rugo ureke nkora akazi kanjye kandi ikindi uramenya atazagira ikosa n'irimo ukora kuri kano Jenda ujimuruko. Ndasigara ntekereza cyangwa se nkomeza gutekereza ikindi kintu ushobora gukora. Akazi keza. Mfite isoni kabisa. Mfite isoni hehe. Sikabona hano hantu hambere koko. Ibyo nako. Ibyo biragahitse pe. Nabisaba ubwo wa muganiteho amafaranga yose. Amafaranga yose. Gusa banadushinja ari hehe ntabwo uyafite. Urabizi ko nta kintu naguhisha ntubizi konti yanjye yambaye ubusa pe yambaye ubusa none se amafaranga ari hehe ko nta nayo mbikije ntabwo nagituna bimeze bite amafaranga yose umupfumu yari ariye ariko si uriya munyagwa kuko nakubeshye pe amafaranga yanjye yose yariwe na mupfumu ariyo mpamvu nanjye nashobora kumuha agahenge mupfumu rero nawe nuwo kongera kwigwaho urabona ubukene duteje miliyoni imwe ibihumbi 500 miliyoni ebyiri nta n'ikintu na kimwe byigeze bitanga agize kukurya amafaranga yose na Paul agarutse mu kazi kiwe agize no kukwirukana cyarapfuka ko biribwa n'abapfumu cyababawe kandi uriya munyago nta n'ikintu wamukorera ushobora kumva ngo basanga arakurangije ariwe kakugira ikigoryi nk'uko tuba twabigenje none turabigenza gute n'amafaranga dufite nari nzi ko byibuze ari amafaranga tuzayagura inzu cyangwa se tugashaka kuba ukundi kuntu twabigenza njye nawe urabona umupfumu yataduhemukira ubu ngubu niko tuba tugiye gukora byibuze tugasevinga tuzifashisha none reba Paul adutunguye nta n'indi pfumu dufite miliyoni 20 cyangwa uri mukumbisha usaba amafaranga yose wabaye mupfumu koko ahubwo ni miliyoni 20 yayandi se natwaye yana ahubwo ntabwo yarakuruze ubuse amafaranga yose niko tuyamuhereza akabona n'ikintu kizima tubumbura cyavuyemo ntabwo amafaranga yose nayafashe mu nyamuhereze wapi miliyoni 500 biki oke ujya amafaranga ayo ariyo yose ashobora gushira pe ahubwo mba mubwire sibyo niyo mpamvu utagomba guha mama Joana uwo ari wese mu muhagahenge
Majo nawe simusigaye muvuga ngo umutwe urandiye. Umvise rero ntabwo nzi ko mukuru wanjye yangambanye abigeze hariya. Ahubwo njye natekereje kugira ute kwica mama John. Urumva? None se. Tukamufata, tukamushimuta, tukamujyana mu rugo. Urumva? Hanyuma tukamuha umuti umusinziriza. Tukamufata nyine tukamujyana ahantu ku buryo twazamwica hashize nk'igihe nta muntu ukimukurikirana. Ibyo bintu urabyumva ute? Nuko nsigaye numva impamvu natekereje ushobora kumufata wawe uhita umwica ugasanga bibaye ibibazo kuko navuze ngo ibintu bimeze bite. Oya aho watekereje neza umuntu akabanza akareba ukuntu situasiyo imeze tukumva nta n'umwe wabivumbuye mva nayo rwose mva nanjye aho ngaho ndidakora nawe mama cyane agomba gupfa ubukene no kugaruka muri nugeto vuba tutaramenye byose biri ku mutwe wa mama cyane aciye inyuma ajya kuzana by'umuntu kibi hanyuma wenda beti nawe akazagira uteka azakurikira nta muntu n'umwe cyane cyane wowe nta muntu n'umwe ugomba guhakahenge muri kampani mva nayo uretse ndaje nkuru ko nshoboye kuko mbonye ibintu byo kubagirira impuhwe n'abantu bingejeje ubu si ubuporo biriya nyange ariko mbwira ngo byo kuguma mu rugo n'ibiki n'ibiki namenya bihatse iki minyuze bizarangira gute mva nanjye mva ndidakora nawe ndabyemeranyije nawe turiho ukuntu tubigira vuba vuba ese ahubwo ngira inama umeze nizere mupfumu cyangwa dushaka undi mupfumu ujya mupfumu w'imwizera mupfumu werekera no kumbwira amabanga yawe yose urumva shakisha mva dushaka undi oya uzi impamvu uriya mupfumu yandiye amafaranga menshi reka nkomeze mukoreshe oke mukoreshe mwereke ko utamuretse ubu ntimukoreshe ariko ushaka n'undi ariko uretse nkubwire none ngiye ndashaka umupfumukazi kuko abapfumu rwose barahemuka si byo shyaho si umuntu kwanjye kumwe mva niba ngiye gukoresha ariko ntabwo mbimenye no kubira wowe si mva sinzi pe kereka nimbaza ariko mva ntabwo ngiye gukubeshya aho ngaho ntacyo reka rero twiryamire sekibi sekibi we waramemukiye.